Telefone yanjye naranayitwaye hano. Numva reka nze nikorere makeup nako za kerema. Nta muryo uraryoha kabisa. Ubwo nakwitora nkasubira mwa kiriya cyaro. Wow! Wow! Kabaye kera kagira bakita ikimana ntazi ndanabimenya byose. Ariko noneho kimfashe kampani. Umva. Nanjye ngomba kumva kuri Patrick uko biri. Nta mbara yirirwa aririmbira aririmbira. Ariko nareba nabi uru rugo nzarusigaramo aba ari we yomongana. My gosh, ntazi ikintu. Nawe umereye nk'abandi bose pe pe pe. Ubu urimo urata umuntu urina ajya gukurana n'uriya musiribende w'uko mukaga kw'iyi. Ubwo kurabona biriya bintu ntabyihangane. Izo so zitaruye kandi kutajya ubura ibyo dutaruye. Ubu urarebye usanga ndi umutaro gusa. Nawe wababara se? Iki? Bibaye ari byo nawe wababara. Ariko urazi ko ari amaraso yanjye. Hanyuma se? Urazi neza ko nta n'akandi gakobwa ngira. Ishime nyine amaraso yawe akora ibyo ukora. Ariko uzi ko ngiye kuzafata icyemezo nkamusubiza iwanyu. Ayo mahirwe se. Nanjye ndumva none umaze kundana. Nyina umugore urisire ko hey biba ari ibyanjye mu minsi iri imbere rwose. Nze nimeke biriya byana mbereke ibyo nsigaye nisiga. Nzakwiye igihe watekeye mwana ntabwo wahesha ngo ntiyaranibera. Ariko nawe uhora ufite inzara, si wowe ntabwo ujya urya. Ese mwana naza hano ubundi ukangabura ibyo gihe cyose nkasanga wabiriye wabimaze wabikombye. Ntuzawirukanka se ngo uri kwirukanka ibiki n'iki wakubwira tegereza bise. Nyine ngaho batwereka vonyine ni ibihe. Humura bigiye gutya ko ibindi nari nabihishije se ko yari afite. Ni amakuru yo muri karitsiye se noneho mfite ikibazo. Iyo muri karitsiye cy'amakuru. Ahubwo sha umbwiye amakuru mpita nibuka. Uzi rero ukuntu asigaye asa. Umeze ngo nde? Ubu cya gikobwa cyazaga n'ibiguti kimwe twanigaburiye hahandi. Cya kindi cyatumye Perezida adukubita. Sha byihorere. None uzi ko urushyi yankubise bane na n'ubu rutsinze none ubu yankubise urushyi numva ndazengereye. Byoroshye njye muto ntabwo yari awukuye aho wageze ngo. Asigaye asa neza. Noneho afite bya bintu byandi biba birereta bigera hano nyine birimo amabara y'umutuku n'umukara. Nyine njye nabonye ari twiza. Uriya nzi barasiba agira ibisuku. Umva none na hano hariho utundi tuntu ayisize. Ndetse aka kanya se. Shasa nimba byarahise bimuhira uretse ko ntabwo urandanga. Atuma ucuruza inkono y'amata noneho sinabakina. We ibi ni ibiki ndi kureba ahangaha? Aho imbwa zihunguye ivu koko. Mbora nkubwira wakiye ntabwo ari iki gikobwa ndakwiyamye. Ibi ni ibiki? Kwisiga. Uri kwisiga se ibi se ni ibyawe? Usa ubundi ubwo urasute. Murasutera n'ibisatsi bibi. Murasute. Uyu none wabimpaye. Wabikuye he? Ntuzongera ngo ngume muri aba bigofero n'ibiki byose. Ariko umaze gusirimukira mu nzu yanjye we. Ibi se wabikuye? Ibyenda biki, ibisatsi. Umusore urakuye ngo nambaye neza. Mbabarira umbwire, ndakubaje ngo ibi bintu wabikuye he? Ubundi se ndiguha uburenganzira bwo gufata make-up zanjye ninde? Akunda iki gisigaye cyarakumaze ubwoba beratsi? Ni iki akugiye gusa arahari? Ntabwo ari wowe ndi kubaza. Nyine nabisanze hano ndisiga, rwose byari biri mu cyumba cyanjye biba. Ni ibyawe se? Ni kuki utabijyanye mu cyaro? Kandi umaze kubyimba, umaze kubyimba ko rutumbaraje. Ubwo nta soni ufite? Mu rugo rwanjye uraje uratumbaraje, urwo wicaye mu ntebe wihindurishijwe ibyenda, sinzi iyo bivanye. Ubundi wandekeye imyenda. Ubundi ubu nk'iyo urebye ukabona nirwa nkora akazi kose, ntushobora kumpemba. Umuntu wampembaga sinzi iyo yagiye, wareze ukaza. Ndaguhemba nzi iyo waturumbutse. Waje hano nguhamagaye ku buryo ngiye mfata amafaranga yanjye nkaguha? Ubwo rero mvaho. None se uri kumbwira ngo nguhembe ibiki? Ako kazi ukora ndakagushinze muko nini? Nyine mvaho. Sobanura aho wakuye ibi bintu, gira vuba vuba. Patrick wampaye amafaranga. Uvuze ngo nde? Urimo uravuga Beransitora ngo asigaye ngo yisiga ibintu yaranasutse. Mwihorere, yarateye gusuka y'ibisuka, ahubwo nibyo nari ndi gushaka gukora. Urazana. Ko nshaka ko tujyana iwabo nkajya kumureba. Uragira ngo bongere bampundagurire insi nk'uko bangize, mbabari. Ntagutwara ikizi kandi nshaka ko tujyana iwabo uko byagenda kose. Nkeneye uriya mugabo. Nuza Nkeneye Feredi uko byagenda kose, cyangwa nabona Feredi nawe undi numvise ngo waje bazanye. Fredi we, Fredi we sinumva, sinumvishe bavuga ngo yaragiye ahubwo akihana. Nanjye nigeze kubyumvaho, ariko wenda wasanga yaranagarutse. Rero reka nkubwire. Ubuhe burenganzira? Erega imfura ni iya se, nimuhiganwa nababwira iki? Nararebye. Ibisubizo ntukiyumve se nese papa, ninagukurikiza ndakurikizana, imfura ni iya se. Nuko nsubije. Nuko nkusubije, wagira ngo nkusubize ngo Nuko nsubije. Yego, sinirirwa mbona ibyo ukora, ni gute ntabikora njyewe? Ubibonye he? Muri karitsiye hose. Ubonanye nawe? Na ka gakobwa wajyanye i Kigali se papa, urabihakanye? Arega ku isi ryabaye komine. Ubwo nawe ugiye kuba segiteri. Ariko uretse ibyo papa ari kuvuga ngo agahungu, kuba ibyo byarabaye byarabaye kandi byaranarangiye, namenye ko afite umugore. Hanyuma? Sibwo umenye ko nkawe nk'ako gakobwa wajyanye i Kigali, umenye ko gafite umugabo, wakora iki papa? Nzakwicire muri iyi nzu ngiye mbikwereke. Ubu ndumva wowe kanze nkwereke. Utanyirukana. Ibyo gusa enda si ukwiruka, nta n'ibyo uba seri, ahubwo wowe tangira ukure n'ibigenda, nawe wongere wige kuba umunyamujyi. Uretse kariya kaje ejo bundi gatangiye kwisiga biriya bintu kanasuka katurusha iki? Ibaze kaje ejo bundi, twige tumaze imyaka i Kigali, nta buryo bwo kwigira nk'umwana. Nanjye umva, ndaza nkore cyane ku buryo utundi dufaranga nzabona nzaguremo nk'akajipo keza karimo utuntu. Byagenda kose. Njye ndaza kuguherekeza, ariko nimba nagiye kuzamo iki ndisohokera hakiri kare. Nakubwiye ko uzangwaho ni icyo ase Patiri, wowe ni umusazi. Mbese biriya ni ibiki wari ugiye gukora? Urashaka kwica umuntu? Ubundi wowe ufite ikihe kibazo? Ahubwo hano hari ikihe kibazo? Urifata ufata amafaranga ujya guhereza irangirwa mukobwa ngo yisukishe, ngo yigire ibiki. Ubundi wowe ushaka iki? Uzi icyo ushaka cyangwa ntacyo uzi? Ese usibye umutima mubi, kuba ari gukora hari hano asakuriye, wowe byari bigushimishije? Wavuze se ko ari uburaya? Nta buraya burimo. Ubwo rero uri kumureba ukumva irari rirakuzonze. Umva deal irimo. Nta deal, nta deal. Niba umva deal irimo, reka ake neza ntuhite umucuruzi. Mama papa musharama. Hello? Uraho neza shu? Amakuru y'iminsi? Ni meza cyane. Hano? Oui, ni meza, twari tugukumbuye. Kumva rwose sinkubeshye, hari amagambo aherutse kongeraho numva n'urukumbuzi nawe ngufitiye rwose rurangiriye aho rwose pe. Ayahe magambo se kandi? Hari amakuru namenye yuko wowe aho ku buryo mu basigaye bandikana matera hari imvura yaguye. Abagabo njyewe se? Cyari undi muntu nasize mu rugo. Papa mishubu koko aka kanya uranyibagiwe, ubu ntabwo nzi ko ku buryo naguca inyuma nkakora ibyo bintu. Byanteye umujinya ku buryo numvise rwose no kongera kubona yose yagiye. Ibyo bintu si ubu wambwira umuntu wabikubwiye? Reka rwose mana, ibyo bintu ntabyo nzi, barambeshyera, bashaka kuduteranya shu, bashaka kuduteranya rwose. Uko nzi kuva na kera uko twabanye, ibyo bintu wigeze ubona njye mbikora? Banavunitse nguhahira, warangiza kugira ngo uwumvire kwifata utifatungura. Mbese utampahira nyine urumva nakwicwa n'inzara, kandi waragiye mu kazi, ugomba nyine kohereza nkajya. Ni ayo mavuta mba naguhaye agutera ubwo bushyuhe bwose bungana. Nuko reka rwose, umuntu wabikubwiye arakubeshya, bashaka kuduteranya shu. Bari nkontera agahinda koko muri ubu busaza bwawe. Wowe urabona utari gutera agahinda mama? Ubu mama yifashe gutya ari uko Ibi bintu byose ni nyoko wagera bigutsindagiramo. Mama ararengana, mama ararengana. Nanjye igihe nihanganiye kirahagije, mbimutsindagiramo ngo bimarire iki? Nakubwiye ngo umwe nawe komine undi abasegiti aho ubundi munandeke munamwe iyo muhurira simpasi. Bana bo naho basirekera aho none rekera. Aha ubwo nyine nakurikije papa. Ukeneye kumva. Nawe bigeze mujya musigara mubiganira mu kwanyu, njye ntabwo ibintu byihanganira. Nawe wababaje mama, mama agahinda karamwishe ngaho ngaho. Ndi mastermind. Urashaka kunshuka? Oya. Kuki kubera icyo utangishije inama ngo Kandi ndi kubikubwira. Ubimbwiye nyuma yo kubikora, kutambwiye uti uyu muntu uko mubona reka tubigenze gutya na gutya, nkaba mbibonye wararangije kubikora. Ne nabikoze ahubwo mbwira ngo. Patrick rero. Oya, ntabyirari rwose, urabizi niwe wanjye, naho ubundi uriya we ni umukozi. Shobora ntangiye kukurakarira. Ariko ubutaha ujya ukora ibintu mbwiye. Ntabwo ari gufata imyenda ngo ufate mujyane muri salo, ibintu byose. Impamvu namugura imyenda niyo mpamvu yonyine ni ukugira tujye bajye batwihera n'ibiceri. Umukozi wanjye sinjye nahoza n'iki napangana. Ngeze ngo urimo kumbeshya, ushaka kuzana ibintu by'uburayi ukajya utuvangavanga hano mu nzu, kandi ntabwo ngiye nabyemera. Ukuntu usa neza wari utangiye kurakara, wari utangiye kuba mubi pe. Numvaga unteye umujinya kuko ntabwo nabyumvaga pe. Ahubwo nzanira ishati, sinanakwemereye ko uno munsi turi busohoke se. Abantu bagira amagambo koko, wakoze menye nk'umuntu wabivuze. Uramumenye se ubundi ngo bikumarire icyo wagiye wihishe? Wamumbwiye se byibuze na gato shu, kumpamagara umpanganya gutya, udaheruka no kumpamagara koko, ukampamagara untura ibibazo. N'agahinda nari mfite, n'agahinda mfite cy'ubumenyi, umunsi nageze aho mu rugo ruzasha byinkubiye. Iki umbwembe nigendera hakiri kare, ndumva bagusharije umujinya da. Sinzi ko nzabyihanganira. Reka ariko uwo muntu rwose ubwo ni umuntu ushaka kunyishyiramo, arakubeshya n'ushaka. Ugenda utwo dusore twirirwa tugutukatuka, uraza ubu uzi kugira ngo ibintu byumurikwa. Wese sheri, ni ukuri rwose iturize ukora akazi neza, hato batakubuza n'akazi bakadukura ku mugati. Yaramutse ati bangukanye hano ukuntu uba usa neza pe. Sheri wari undakaje. Ninde uba wakurakaje pe? Umva rero nkubwire. Njyewe ndamutse menye ko hari umuntu w'igitsina gore ugerageza kukwiyegereza cyangwa nawe ugerageza kwiyegereza, iki cyuma ntabwo wakibonye. Ntabwo ubonye ibyo nakora. Nzagufata ngo ukatakate, ngo ukebagure inyama nkuvanemo umutima nkurye n'igitsina nkiceho nkijugunye. Numva ufite umutima mubi bimeze bite? Ntabwo nkeneye kugusangira, sinkeneye kugusangira n'umuntu n'uyu n'umwe. Wicara ubizi ko umunsi wabitekereje nzahita nkwica, nkakwicana n'iyo ngegera muzaba muri kumwe. Ngo bishyire ikintu hasi ntungira rero. Ariko se nibura urabyumvishije? Nabyumvise, fungira twigendere. Uzibeshye noneho. Hari umuntu uri gutuma mbifunga nabi. Hano baba baguteye umutima mubi ni abahe? Ni wowe rwose ukuntu ngukunda, sinshaka umuntu n'umwe unakureba. Ibintu musobanuye si byo, siko kuri, niko kuri. Sinshaka n'abantu bazajya bakureba rwose, nshaka uba uwanjye njyenyine gusa. Niyo twigendeye n'ubundi. Ungana hano. Ibyo abakozi ntukabitekereza, abakozi ntabwo bahurira nabi. Ntukande sibyo. Wararakaye se? Uriya muntu ureshya kuriya ukuntu yatunyuzuye ibyo kurakara babiri. Nuko ari Feredi wamufashije, ubundi siriya yari kutunanira gusetsa ntibaza ariko. Njye narahabutse mani, narahabutse, naherukaga gukubitwa ari mama umubise. Nta kibazo, nubwo twigendere. Pati. Mama byabindutse, wowe ushaka iki? Ndemera twebwe ndebe. Nk'ubu ngubu muba mugira ngo nzakore iki? Bya bindi bibi. Mushaka iki? Ibintu ari kuvuga ni ibiki? Ahubwo wowe ibintu ari kuvuga ni ibiki? Mushaka kunkarabya amaraso? Ikidiro nakubwiye ni iriya. Iyo diri rero none ibyo ari kukubaza ni ibiki? Ibyo avuze ni ibiki? Ntacyo urabona ntabyo. Mushaka kunkoresha amaraso.